Nibiriya Future, ese wigeze wibaza imico ishobe kuba uyu munsi ugira cyangwa se bimwe mu bintu usigaye umunsi ukora bishobe kuba byakuvana bikakuvana imbere y'urukundo cyangwa se bikagutandukanya n'urukundo rw'Imana? Wowe ubwa utabasha kuba wabimenya, muri video hari bimwe mu bintu bisa nk'ibikuvana ku Mana mu buryo utazi. Ibi nibyo tugiye gusa nkaho tuvumburira hamwe twese, imico, imyitwarire imwe akenshi mu buzima bwacu dukunda kuba twakitwara mu cyangwa se twagira ukuntu dutangira kwigira, ikaba yatubuza cyangwa se ikatuvana imbere y'Imana mu buryo natwe ubwacu tutabizi. Ibi mu by'ukuri bibabaza umutima w'Imana. Umva, ibingibi uzasanga hari abantu bamara imyaka myinshi baba mu byaha ariko mu by'ukuri batabizi, kugeza umunsi babivumburiyeho cyangwa se wasoma Bibiliya ukamenya ko ari nde mu muco mu buzima bwawe usigaye witwara cyangwa se ugendera mu by'ukuri iyo mico yangwa n'Uwiteka. Niba uri umukristo wa nyawe, mbere na mbere ntabwo ndi bukubeshye, uri bukurikiza ibi bintu kugira ngo bibashe uburyo bihindura ubuzima bwawe. Urabizi aho wavuye ukuntu hari kure kugeza ngo ugere n'uyu munsi. Ni byiza kugira ngo ugire ubuzima bwiza, ube mu mahoro kandi ube mu buzima bunezeza Imana. Kuva kuri uyu munsi ndagira ngo ubeho ukurikije uko amategeko y'Imana iyakubwira, kandi ikindi muvandimwe ndakubwiye ngo guma uyu munsi uri kumwe n'Imana kugeza ku iherezo. Unareba iyi video paka tuyisoje, uri buze kugira byinshi wumukiramo, kandi iyi mico yirinde. Ibi bizatuma utava imbere y'Imana, kandi Imana izajya buri munsi ikumva, dore ko rimwe na rimwe nubwo tuyicumuraho yo itajya itwanga mu by'ukuri, ariko hari igihe twebwe twibuza urukundo rwayo. Rero ndagira ngo utazigira ubwo mu mutego nk'abandi bose. Rimwe na rimwe hari igihe dukora ibintu bishoboye kuba byabaza Imana, ariko mu by'ukuri twebwe tutabizi. Kubwo Imana rero ari inyembabazi, ari Imana y'imbabazi, buri munsi birangira n'ubundi tubabariye, ariko ni igihe twayatse imbabazi. Rero iyi video turi buze kwisoza, nituramuka tuyisoje njye kuguhereza imico icumi cyangwa se imyitwarire icumi ushobora kuba ukora uyu munsi, ikaba yangiza ubuzima bwawe cyangwa se ikaba yangiza urukundo rwawe cyangwa se umubano ugirana n'Imana, ndetse nyuma yaho ndahita nkubwira n'icyo wahita ukora noneho kugira ngo rwa rukundo rwawe urugarukane n'Imana yawe wongere uri muri forume nzima. Ibyo byose byo turebera kuri tujye kurebera muri iyi video. Ntabwo ndi butinde barabizi ko nge ni William Pasha, William Future, buri munsi mbagezaho bya bintu byongera iminsi yo kubaho. Naciye ku ruhande n'abatindiye. Ututuni icumi nitwugiye kujya ugenderaho tukagira ukuntu duhindura ubuzima bwawe. Ikintu cya mbere uzabona abantu benshi mu buzima bakunda gukora ni ibijyanye n'ubusambanyi. Mbere na mbere imico cyangwa se ibi bintu abantu bihaye muri iyi mico uzasanga ni kimwe mu bintu gishobora kuba cyagutandukanya n'Imana rwose. Akenshi ufite icyo bita immoral sexual act cyangwa se ukora ibikorwa by'ubusambanyi cyangwa se bisa nabyo, kuko Bibiliya ubwayo itubwira ko tugomba kwirinda icyaha gisa nacyo. Ubwo ibindi niba wirinda ibyaha n'ibindi byenda gusa n'ibyo bintu byose ugomba kwibyirinda. Bivuze ngo niba arushe kuba udakora uburayi cyangwa se udakora n'ubusambanyi ariko ugakora ibyenda gusa nabyo, n'ibyo nubwo ugomba kubyirinda. Ugomba kumenya ko rero mu gihe twebwe umunsi dusa nkaho tugiye muri bene ibi bintu cyangwa se wowe ugiye muri ibi bintu, ibi dusa nkaho ubwawe usa nkaho uri kwihunza Imana. Iyo turebe muri Bibiliya niho tubona ko Yesu Kristo ubwe ntabwo ubwe yigeze acika intege kugira ngo atubwire uburyo cy'umubiri wacu ari ingenzi kuri we. Ubwe nk'umukiza wacu buri munsi aho atubwira ko tugomba kuba twajya kubinezeza umubiri wacu kuri bya bintu cyangwa se bimwe muri bya bintu twebwe dukora byo kunezeza irari ry'umubiri wacu cyangwa se iby'umubiri wacu dutegeka. Ibyo buri munsi ni byo hoze Yesu Kristo adutegeka kandi atubuza. Iyo urebye Yosefu wa undi waje kwangwa n'abavandimwe be, yangwa n'umuryango we, bashaka kumwica, birangira bamugurishije mu gihugu cy'abanyamahanga nk'umucakara. Uyu musore rero iwabo bari bamaze kumujugunya, baramwanze ndetse bashaka no kumwivugana abavandimwe be kubera ko yari afite inzozi zidasanzwe. Iki gihe baje kumujugunya ndetse bamuta
mu gihugu cy'amahanga bamugurisha nk'umucakara. Agezemo nawe nibwo yaje guhirwa, ndetse kuko Imana ijambo yari yaramuvuzeho imuvuga y'ijambo rikomeye cyane ko izamugirira neza. Ariko buriya n'Imana nikubwenga izakugera neza, hari ikintu cya mbere uba ugomba gukora, imyitwarire yawe kugira ngo utica rya sezerano ryawe. Uyu Yosefu rero kimwe mu bintu yirinze cyane nuko yakomeje kurinda umubiri we ntijandika mu busambanyi cyangwa se ibindi bisa nabyo. Urabyibuka neza ubwo Yosefu yarimo agikorera umutware, umugore w'umutware yashatse kumuta mu byaha, ariko Yosefu aranangira bimujyana no muri gereza. Hari bamwe muri mwe uyu munsi cyase bamwe mu bandi bantu bari kumurikira uyu munsi bavuga ngo ibyo ntibyancika, ariko Yosefu we yarihanganye aremera arengana ajya no muri gereza. Birashoboka, ntabwo nciye urubanza. Rero abakristo bamwe niba ufite ukwizera guhagije, ugomba kumenya uburyo cyo ugomba kuba wagerageza kurwanya ibimenyetso Satani aba ari kugenda asa nkaho akwegereza, cyangwa se twakita ngo ni nk'ibigeragezo bye azana mu buzima. Uba ugomba kugira ngo ubashe kugerageza ibimenyetso cyangwa se ibyo nakita ngo nk'ibigeragezo umwana Satani aba ari kugushyiraho. Mbere na mbere uba ugomba kugira uburyo cyo ugomba kubinesha ukabirwanya. Muri iyi minsi abantu bose usanga abantu bose barabaye abanyantege nkeya, ku buryo nta muntu kibasha kuba yakontorora umubiri we ngo abashe kuba yabasha kukontorora irari rye ry'umubiri we. Bikarangira akenshi uzasanga abantu benshi birangira bagiye mu busambanyi mu buryo bwabo batari babizi, ugasanga abana b'imyaka 18 cyangwa se n'abandi bari munsi yayo cyangwa se n'abakuru bari hejuru yawo bakarangira bizanditse muri ubu busambanyi butandukanye. Ibi rero iyo muri gukora ibi ngibi akenshi murakaza Imana, ari nabyo Satani ubwanyu abifuzaho. Buriya mbere y'uko ukora mariage ukakora muri ibi bintu ukajya muri ibi bintu by'ubusambanyi ugakora n'ibindi byinshi, ibi ngibi akenshi biba byangiza ubuzima bwawe bw'ejo hazaza, gusa wewe ntubimenya. Nk'uko Bibiliya bitwigisha, imibiri yacu ihagarara insengero z'Uwiteka, insengero z'Imana. Bivuze ngo Imana ari imaze kubona ko ku isi nta rundi rusengero Imana yabasha guturamo, nta n'urundi rwaneza z'Imana, ishyiraho ko imibiri yacu nizo nsengero zonyine zishobora kuba zagira Uwiteka. Niyo mpamvu rero mugomba kuba umwa twebwe, nanjye ndimo ntisize, twese uko dukurikije ijambo ry'Imana tugomba kurinda imibiri yacu kugira ngo irusheho kunezeza Uwiteka, ikorera Uwiteka, kandi bikaba ibintu by'ingenzi kugira ngo tubashe kumenya uburyo tudukwiye gukontura imibiri yacu buri munsi, tugahora imibiri yacu tuyejeje kugira ngo itarushaho kubabaza Uwiteka. Undi mico ya kabiri ishobora kuba yagutandukanya n'Imana, kubeshya. Bibiliya itwigisha ko Satani ubwo ari umubeshyi. Rero bivuze ngo Satani akoresha ibinyoma ngo kugira ngo abeshye ikiremwa muntu anakiyobye. Rero bivuze ngo niba utanabizi neza, kimwe mu cyaha cya mbere cyagaragaye muri Bibiliya ni ukubeshya. Satani beshya, iragenda irifata, iragenda ibeshya Adamu na Eva. Rero ugomba kumenya ko Satani ni umubeshyi, kandi icyo akoresha mu bantu n'ibyo akoresha abeshya n'abantu nabo bakoresha babeshya, ababwira ko ibyo mwize atari byo, ababwira ko ibyo murimo atari byo. Akenshi ububeshyi nicyo kintu agamije. Rero bivuze ngo natwe iyo twijanditse muri iki gikorwa cy'ububeshyi, akenshi tuba turi kubabaza Imana cyane, kubera ko Imana yanga ibinyoma. Nk'umukristo cyangwa se umuntu wese wizera Imana cyangwa se umwizera wese, mbere na mbere ugomba kujya kure yo kubeshya ubwo buri munsi, ugahora uri mu kuri, uri positive buri munsi, ugahora ubwira abantu ukuri. Wibuke Yesu Kristo ubwe yaravuze ngo niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, bivuze ngo we ni ukuri, twebwe tugomba kugendana ukuri. Iyo ufite ukuri uba ufite Yesu Kristo. Niyo mpamvu Satani we ni umubeshyi, kuko we ngo ni umwami w'ibinyoma, niko Bibiliya ubwe imwita. Bivuze ngo misiyo yacu rero kuri iyi si, nk'uko Yesu nawe yari yayiduhaye, nk'uko nawe yayitubwiye ku isi, ni ukugira ngo dukomeze gusakaza ukuri kw'ijambo rye. Ariko Satani wazahora ashaka uburyo cyo agomba kugaragaza ibinyoma. Imana rero ikunda guhana cyane ihanukiriye abo bantu akenshi bayigambanira bagakomeza kwihemukira. Niba uri umukristo ugomba kugira imbaraga ukora kuri Yesu Kristo, kandi izo mbaraga za mbere yadusigiye umwuka wera. Umwuka wera ugomba kuba ari uko wiharinye ibyaha byawe, ugahora uri ku murongo muzima, ndetse akagushoboza ndetse no kuba ubwawe ugomba kwirinda kubeshya, nawe ubwawe ukabigiramo uruhare. Bivuze ngo twebwe tugomba kwamamaza ukuri buri isi yose,
abakuzi abo mubana abo muri kumwe bakakumenya ukuri bakamenya ko ukuri kugutuyemo ndabizi rimwe na rimwe rige duhora muri tujya tuhura n'ibibazo cyangwa se tugahora na situation mu buzima bwacu ziduhatiriza kugira ngo tubeshye ariko mu byukuri ibintu by'ingenzi kugira ngo dusobanukirwe ko kubeshya ubwacu bidutandukanya n'inzira zijya mu ijuru bavandimwe ndagira umbabwire reka twamamaze ukuri kuri isi ahubwo tuve mu binyoma kuko ibinyoma nibyo umwanzi satani indi mico ya gatatu indi mico ya gatatu ishobora kuzagutandukanya n'Imana ndetse n'urukundo rw'Imana ni ndetse n'iya mico yo kutagira ubupfura cyangwa se navuga ngo yo kutizerwa kabura umuntu utizerwa uzasanga kantu abantu benshi ukabona mu buhemu cyangwa se umuco w'ubuhemu uzasanga kenshi muri mariage cyangwa se mu mpundo zitandukanye ku bantu bari mariage cyangwa se mu mpundo cyangwa se n'abantu bari single ikintu cy'ingenzi kugira ngo uzabanze usobanukirwe ni uko ugomba kumenya ko ubuhemu ni kimwe mu cyaha akenshi abantu batajya basobanukirwa ni kimwe mu cyaha gikomeye cyane mu maso y'Imana imbere y'amaso y'Imana niba ukoze ubuhemu ugaca inyuma umwe mukundana cyangwa se ugaca inyuma abo muri kumwe cyangwa se inshuti zawe cyangwa se babandi bukorana kwa kundi umuca inyuma ruhinga ukamuhemukira Imana yanga umuntu utizerwa cyangwa se wa muntu w'umuhemu unfaithful people abantu irabanga bene aba bantu nk'aba ngaba ntabwo navuga ngo ni ukubanga ko kubanga ikindi nuko yanga ibyo byaha by'abo bantu nyine ntabwo yishimira ibyo byaha kuko Imana ubwayo ntabwo yanga abantu ahubwo yanga akenshi ibyo byaha muba muri gukora nk'ibyo ngibyo kubera ko ibyo bintu babi kubavuza urukundo rwayo Imana ntabwo izigera ikubuza kugira ngo udashakana n'umuntu wewe wakunze cyangwa se umuntu wewe wifuza ariko Imana ishaka ko twebwe tugomba guhitamo neza kandi nanone kuwo twahisemo n'uwo tubwacu tweme guhitamo tukamwubaha tutitaye ku byari byo byose nibisemo umuntu ukunda Imana ntizigereza kumukubuza kuko ufite icyo bita free will ufite free will ufite ubushake bwo gukora ibyo ushaka ariko mu gihe wabikoze Yesu wabikoze Imana ishaka kugira ngo uwo muntu muri kumwe umwubahe kandi kindi ntumuhemukire ndabizi biragoranye rimwe na rimwe kugira ngo abantu twikontrole buzima bwacu imbere y'ugeze wenda nk'imbere y'abagore beza cyane biragoye ku bagabo bamwe na bamwe ntavuga ngo akenshi rimwe na rimwe ku bagabo benshi ubonye abagore benshi nubwo biragorana cyangwa se rimwe na rimwe ku bagore ku bagabo babona ari abagabo beza bameze neza nabwo bikabagora kugira ngo bifate ariko tugomba kwishyiramo uwo muco muri twebwe wo kuvuga ko nta mpamvu yo kugira ngo dutangire kugirira ishyari cyangwa se kumva dushaka iby'abandi bantu niba ubonye umugore w'undi mugabo si ngombwa ngo umwifuze dore ku bibiri y'imikuza niba ubonye umugabo w'undi si ngombwa ngo umwifuze niba ubonye ikintu cy'undi si ngombwa ngo ukifuze ariko ushatse kubamuhemukira mbere na mbere tugomba kugira ngo natwe turebe ko hari ibyo dushoboye hari ibyo dufite kandi nanone ugakomeza kwizerera mu mana yawe igusaba kugira ngo ukomeze kuba umwizerwa kuri uwo muntu ufite kuri abo bantu muri kubwe niba kandi hari icyo wakoze ukamenya ko ugomba guhita ubyihana ugasaba Imana kugira ngo usabe imbabazi niba icyo cyaha warigeze ugikora kuko Bibiliya itubwira ko kubera ko ngo abantu batizera iteka nibo ba bantu uzasanga bahora bafite inda nini ari ba bantu batajya banyurwa ndetse ari ba bantu iteka bahora bifuza ibintu byinshi nibyo bafite batarabi baturumva ko akenshi bahagijwe nabyo tugomba kwivana rero muri uwo muco w'ubuhemu ahubwo tugatangira kwagukira ndetse mu buryo bwo kugira ngo turusheho kwagukira Uwiteka ndetse tujye mu bintu bye twagukire mu Mana umuco wa kane cyangwa se indi mico ya kane ishobora kuba yagutandukanya n'Imana ni bwa bunebwe bwo mu mwuka spiritual laziness akenshi uzabona ubuzima kenshi tuba tubamo mu buzima bwacu ari bwa buzima rimwe na rimwe usanga ari bwo butunaniza butubabaza ukabona rimwe na rimwe ibintu turi gucamo turahemukirwa turababazwa turi guhura n'abantu batatwishimiye ibyo rero rimwe na rimwe bigatuma bitujyana kuri rwa rwego cyangwa se muri position muri situation ishobora gutuma ubwacu dutangira kunegirisha cyangwa se tugasuzugura
umubano twari dufitanye n'Imana. Hari igihe umuntu ababara, umuntu agahemukirwa, umuntu nyine akumva ababajwe mu buzima, cyane cyane hari abantu bava mu mundo bahaye umukiwe, hari umuntu giye kwambura cyangwa se umuntu akaguhemukira akagukora ibintu bikomeye mu buzima bwawe, cyangwa se n'ubuzima bukakubabaza ukabura amafaranga, ubukene, hari ababa mu mabanki n'ibintu. Abantu muhura n'ibibazo byinshi, hari abatsindwa, ndabizi abantu benshi bamwurikira mufite ibibazo byinshi bitandukanye. Rero hari igihe rimwe na rimwe ibyo bibazo bisa nk'aho biza mu buzima bwawe, akaba ari byo bikubata, akaba ari byo bijya mu mutwe wawe, ukibagirwa ko hari Imana cyangwa se hari n'undi mubano ugomba kugirana n'Imana. Imana ariyo yonyine ishobora kuba yagukiza ibyo bintu, bikaba bikarangira ugize icyo bita spiritual laziness, cyangwa se ukagira intege nkeya mu buryo bw'umwuka, cyangwa se icyo navuga ngo ubunebwe bwo gusenga cyangwa se bwo kwegerezanya n'Imana. Ibyo bikaba byatubuza kuba twamara wa mwanya turimo dusenga Imana. Kandi Bibiliya iyo tuyize neza itubwira ko muri Zaburi niho usanga ngo hahirwa abibwira amategeko y'Uwiteka ku manywa na nijoro. Rero bivuga ngo twebwe tugomba gushakisha muri twebwe uburyo kitanga se tugomba buri munsi kuzana uwo muco, cyangwa se nkuko indi mico abantu benshi, hari imico ugomba guhagarika, hari n'imico tugomba kuzana mu buzima bwacu yo guhorana n'Imana ndetse no kwibwira iby'Imana, kugira ngo ari nabasha kugira ngo ituyobore, itujyane ndetse itugeze kuri bwa bwenge bwayo budashira. Ni ingenzi kugira ngo twebwe rero dushakishe umubano w'Imana buri munsi ubashe kuba yakomeza, kugira ngo waguke kandi urusheho no gukomera cyane, ushobe kuba tuzanira amahoro asesuye, tukarushaho kunezerwa. Dore undi muco wa gatanu ushobora kuba yakuvana imbere y'urukundo rw'Imana: kwikunda gukabije, excessive selfishness. Ibi rero kwikunda gukabije mu muco wa gatanu, uyu muco ushobora kuba wadutandukanya natwe ubwacu n'urukundo rw'Imana. Ibi rero birebye neza, akenshi uzasanga byoroshye kugira ngo umuntu agwe mu mutego wo kuba yakikunda cyane. Ukabona rimwe na rimwe ibintu byose ukora buri munsi ni inyungu zawe buri munsi, usa nkaho ubureba, utite ku bw'abandi bantu, ntiwite ku buzima bw'abandi bantu, ntiwite ku by'abandi bintu byababaho, ntiwite ku bindi bintu. Uzasanga abantu benshi kuri isi, cyane cyane mu isi, uzasanga abantu benshi bihugiye muri uburyo iteka urashaka inyungu ze gusa, yikunda cyane, ukabona asa nkaho yirengagije iby'abandi bakeneye, yirengagije ibyifuzo by'abandi, yirengagije ko n'abandi bantu bakeneye kubaho. Rero ibi gake gake uzabona kenshi bisa nkaho bidutandukanya ubwacu na rwa rukundo rw'Imana, cyane cyane ko dore ko inyigisho z'Uwiteka zitubwira ko tutagomba kugira urukundo ngo twikunde twenyine gusa. Ibyo bishobora kuba byadukura ndetse imbere ya zamba basize Uwiteka cyane, dore ko akenshi iyo twebwe turi kwikunda cyane, turito cyane, tukumva ko nitwe twenyine tw'ingenzi, tukikunda cyane, bigatuma ubwacu tutagira cya gihe cyo kugira ngo twicuze, bikazarangira akenshi rimwe na rimwe abantu baguye n'umubyaha. Rero kwikunda cyane akenshi ibyo bintu Imana ibidushaka, ariko nanone isaba ko tugomba ikanatubwira ko tugomba gukunda mugenzi wacu nk'uko twikunda. Nubwo uzasanga abantu benshi uzamubwira ngo ugomba gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, ukumva nyine ahise avuga ngo ibyo si ubundi byo byashoboka. Kandi burya icyo Imana ibigushakaho ni ukugira ngo icyo ubwawe utakigirira, icyo utakikorera, ntiwifuze kuba wagikorera undi muntu. Yesu Kristo ubwo yaratubwiye ngo ukunda umuturanyi cya wawe cyangwa se ukunde mugenzi wawe, kandi ureke impuhwe zawe zirusheho kuba arizo zikuranga, ari nazo zuzura muri iyi si, ndetse muri iyi si uzatanga ubufasha kuri abo babukeneye, ufashe kuri abo bababaye, kandi buri munsi uzajye buri munsi ushakisha inzira zo kugira ngo zifashe abandi bantu. Izo nzira buri munsi zo gufasha abandi bantu nizo ziguteka buri munsi buri munsi buri munsi, zizagenda zikwegereza urukundo rw'Imana, kandi nawe ukazabibonaho. Ibi ndaguha urugero, rimwe na rimwe hari igihe uzajya ubona nko ku mbuga nkoranyambaga ukabona bari gukusanyiriza ubufasha bw'umuntu kugira ngo agubwe neza, ukabona hari abantu b'imitima myinshi, abantu bafite imitima myiza, akenshi bari kugenda bagira ikintu bafasha abandi bantu, ukabona ni ibintu byiza, ariko akaba ari n'ubibona akabona ko hari ibintu by'ubutekamutwe. Ya yeah, it's okay, ni sawa kuri we. Ariko iyo birebye neza kuri uwo muntu uri gufashwa, mu by'ukuri we ntabwo aba atekereza ko ibyo bintu bishoboka. Rimwe na rimwe aba ari n'umuntu nyine uri aho ngaho ategereje ko Imana yamukora igitangaza, ariko kubera ko Imana ikora mu buryo butangaje igakoresha ba bantu kugira ngo barusheho kuba bamufasha, ndetse rimwe na rimwe bakaba bahindura ubuzima bw'uwo muntu mu buryo butari bwitezwe.
niyo narebye neza bimwe mu bintu uyu munsi dufite mu buzima, imwe mu mihanda tugenderaho cyangwa se ibyo umunsi tuba dufite uyu munsi, uzasanga hari abandi bantu babikoze rimwe na rimwe tutaziranye nabo. Hari ibintu dufite uyu munsi, bimwe mu bintu dutunze, bimwe mu bintu dufite, akenshi tutazi niyo byaturutse, tutazi n'impamvu abo bantu babikoze, ariko nabo umunsi bakaba barabikoze batazi ko twebwe umunsi bizatugeraho. Batazi nabo babikore, uyu munsi bikabageraho kandi uyu munsi ukaba ariko bikoresha. Uyu munsi nkuvugisha, nta muntu n'umwe uri kunkurikira muri iki kiganiro cyangwa se ibindi kukubwira uyu munsi, nawe utarigeze urya ku neza y'umuntu kuri iyi si, utazi uwo muntu wabikoze, utazi n'impamvu yabikoze, ariko uyu munsi ukaba uri kurya kuri iyo neza y'uwo muntu. Ibyo bintu ndabikubwiye. Ushobora kubihakana nyibikubwira ariko urebye neza ubitekerejeho neza, wabona hari neza y'umuntu wariye wowe utazi impamvu ayiguhaye. Niyo mpamvu rero Imana ikubwira, uko nawe uzi ko hari neza y'umuntu, hari kiza umuntu yaba yari gukora mu buzima bwawe kikagugeraho, nawe ntiwigire kwikunda cyane ngo wumve ko ubuzima bwawe nibwo ugomba kwiherezaho gusa. Ugomba kumenya ko nawe nk'uko iyo neza hari neza wakiri mu buzima bwawe, gira undi muntu nawe yisangiza, gira undi muntu nawe agira ikintu ayibonaho. Undi muco wa gatandatu abantu akenshi tugira mu buzima bwacu ariko rimwe na rimwe cyangwa se ni nk'imico akenshi ikaba yagutandukanya n'Imana cyangwa se ikakuvana imbere y'Imana mu byo nawe utazi. Undi muco wa gatandatu ni kwa kuntu umuntu anegirije gusenga cyangwa se agatangira kubyirojanga, kumva gusenga nyine si gusenga ni ibiki. Uzasanga abantu benshi ari uko bavuga, gusenga ni kuganira n'Imana, gusenga si uguhora buri munsi ujya imbere y'Imana usaba yego gusaba, it's okay, it's fine, kuko nabyo nibyo biba bikwiriye kusaba Imana kuko Imana itanga byose, ariko burya ugomba gufata akanya ukaganira n'Imana, ntubeho buri munsi umeze nk'umuntu w'umuhumyi cyangwa se nk'umuntu ugende buhumyi kandi ufite amaso kandi nubwo waba utanayafite, ugomba kuba uganira n'Imana kuko Imana ni igena byose. Uko umeze uyu munsi, uko uteye uyu munsi, imiterere yawe, imimerere yawe, hari impamvu Imana yakugize gutyo. Niyo mpamvu rero ugomba buri munsi kubusenga Imana ikaguhishurira ndetse ikarushaho no kugira ngo ugere umubano nayo, kuko ibaye inshuti n'Imana ukagira communication nayo buri munsi, ukavugana nayo buri munsi, ukamenyera kuvugana no uganira nayo, nayo izagira ikintu kuko uzaba uri inshuti yayo nk'umwana wayo, ntabwo uzigera ntacyo uzayiburana. Ugomba kumenya ko akenshi hari amahirwe rimwe na rimwe dukunda kubura kubera ko tutabashe kugira ibyo twiza cyangwa twizere ku Mana. Rero mbere na mbere shimira ibyo ufite, ariko ntukajye buri munsi unegirija kugira ngo Imana irusheho kuba yaguhereza ubwenge. Niba ubizi neza, Salomo nawe yigeze kugera imbere y'Imana aribaza ngo Imana amubwiye ngo ushake iki, Imana arisaba ubwenge. Nawe rero ugomba kugera imbere y'Imana ukamenya uko ugomba gusaba, ukamenya uko ugomba gusaba ubwenge, kandi ubwo bwenge azaziramo n'ibindi byinshi, yaba ku manywa yaba ninjoro. Shakisha ahantu hatuje hameze neza, ushaka ahantu wihuriza n'Imana ubwawe, kandi uyisabe ko igomba kuba yakuyobora, cyane cyane mu gihe ugiye gufata imyanzuro ikomeye mu buzima bwawe, kandi usabe ko Imana rwose ugomba kuba uri kumwe nayo. Ntukomeze kunigirija gusenga. Ikindi kintu cya karindwi, kugira inda nini cyangwa se kugira inda nini yo kwifuza ibintu byinshi. Undi muco wa karindwi ushobora kuba wagutandukanya n'Imana ni kwa kundi buri munsi uhora wifuza ibintu byinshi, imitungo cyane buri munsi akaba ariyo ushyize imbere. Uzasanga muri sosiyete abantu iteka dusa nk'aho twasariye ubutunzi, twasariye ubukire. Rero biroroshye kuba umuntu ashobora kuba yagwa muri aka kenshi aka gatego, usanga isi akenshi usanga abantu benshi aribwo bumva ko ibyishimo byabo bishingiye kuri ibyo ngibyo, bishingiye ku gutunga ibintu byinshi. Akenshi rimwe na rimwe ukabona umuntu bisa nk'aho biri kumutandukanya n'inzira zijya mu ijuru. Ibi rero ibyishimo bya nyabyo ni byo Imana ishobora kuba yaduhereza mu buzima bwacu. Ugomba kugira ngo twibuke neza, ndetse nawe wibuke uri kunkurikira, ugomba kugira ngo ubwire neza ko ugomba kwibuka ko Yesu Kristo yatwigishije ko tutagomba iteka guhora buri munsi twebwe dusa nk'aho turi gushingira ubuzima bwacu kuri isi cyane ngo tumere neze nk'imungu, cyangwa se kubera ko ubutunzi bw'isi imungu ziraza zikabwangiza, ahubwo twebwe tugomba kugira ngo tugire ubutunzi buhunitse cyangwa se twegereze Imana yo izaduhereze bumwe mu butunzi buraho budasaza, handi abajura batagira. Kuko ubutunzi bw'isi imungu, imiswa ndetse n'abajura babugiraho babwiye, ariko ubutunzi bwa nyabwo Yesu Kristo yatubwiye ni bwa butunzi uwiteka duhishiye buri ahantu butibwa.
rero gutunza bwanya bwo tugomba kubushakishiriza mu mana. Ni byiza gukora ku isi ntugire ngo mubujije gukora, ariko akenshi ntuzafate ngo ubutunzi ari bwo buhora bugutwaye buri munsi kuruta uko washaka Imana. Reka dufate igihe cyacu tugishorere mu bikorwa bihesha Imana icyubahiro ndetse bituma n'abandi bantu barushaho kugubwa neza. Undi muco wa munani, uburakari bwinshi. Buri burakari bwinshi bushe kuba bwagutandukanya n'Imana. Hari igihe abantu benshi ushobora kuba bagira burakari akenshi budakontrolwe cyangwa se bwawe ntubashe kwisuzuma ngo wikontrole. Ibyo bintu bishe kuba byatuma witwara mu buryo bushe kuba bwababaza abandi bantu cyangwa se ugahuhutira abandi bantu ukababaza abandi bantu. Uzabona mu buzima kenshi njye mbibona ku mbuga nkoranyambaga nibijya bica kabiri cyangwa se mu bibero cyangwa se aho dutuye mu makaritsiye, ukabona uburakari buri gukoresha abantu benshi amakosa, buri gutandukanya abantu akenshi rimwe na rimwe abantu bameze neza ukabona uburakari nibwo buri gutandukanya abantu. Akenshi rero ubwo bugutandukanya n'abantu n'Imana kenshi wo gutandukanya no rukundo rwayo, ugomba kugira ngo ubanze umenye neza ko ibyo bintu uzabona nkuko Bibiliya ibitwigisha. Ibitwigisha ko mbere na mbere tugomba ngo gutinda kurakara, kandi ikanatubwira ko butagomba kwira tugifite bwa burakari, tudifite bwa wa mujinya. Bivuze ngo ubwo yego urabizi ko turakara, ariko nibifite guhita tugomba guhita tuba quick to anger. Ntabwo dufite kuba twagira uburakari bwinshi bwo kurakara. Yego ugomba kurakara, birashoboka mu buzima nyine uri ku isi ujye ubabara, ariko nanone ugomba guhita wibuka guhita ubabarira cyangwa se ukanasaba imbabazi. Mu gihe twemere kugira ngo uburakari bwacu budukontrole, buzangiza byinshi, ariko nidukontrola uburakari bwacu tuzakontrola ibikorwa byacu kugira ngo bitatubuze amahoro. Dukunda Imana kuko Imana yifuza ko twebwe tugomba kwiga kugira ngo tubashe mbere na mbere kugira ngo tubashe gucunga ndetse cyangwa se no kuyobora amarangamutima yacu, tugashakisha amahoro, tukitoza kubabarirana mu buzima bwacu. Undi muco kari wa cyenda, undi muco wa cyenda uzasanga ari uguca imanza ndetse no kunenga ibintu bya buri munsi. Ibi kenshi uzasanga ari byo bintu kenshi usanga bidutandukanya n'urukundo rw'Imana. Uzabona buri munsi ari abantu iteka bahora banenga abandi, bahora babaca intege, babacira imanza. Rimwe na rimwe ibingibi bishobora kuba byadushyira muri pozisiyo itari nziza cyane yo kubona twebwe dusa nkaho twishyize hejuru, tukabona ko twebwe ari twe bahanga bahatari, buri munsi twigeze abo kujora abandi. Uzabona nyine abantu benshi abantu bigeze bahatari, ujye ubabona ukabona abantu benshi buri muntu we yigize umuntu wo kujora abandi, nta bintu bizima ajya abona, buri munsi ahora ajora abandi avuga ngo aba bantu bakora ibibi bakora ibibi bakora ibibi, ukabona ukagira ngo niwe mwere. Kandi Yesu Kristo ijambo rimwe yadusigiye yaratubwiye ngo mbere kureba umugogo wo mu bandi cyangwa se urebe umugogo wo mu jisho rya mugenzi wawe, banza urebe we niba uri uwejijwe cyangwa se we nta mugogo ufite. Niyo mbere na mbere kugira ngo urebe iby'abandi. N'impamvu ibyo ngibyo byabitubwiraga tureba ko ntabwo ari ngombwa kugira ngo urebe iby'abandi, ahubwo ushobora ubwawe kureba ibyawe ndetse n'abandi nunabona, ahubwo ubaboneho ushaka kubahugura kugira ngo bagendere mu nzira nziza ahubwo atari ukubahutaza. Kandi icy'ingenzi si no gucira abandi imanza, kubera ko Imana niyiza umutima w'abantu, ni nayo yonyine iza abakiranutsi, ni nayo yonyine ishobora kuba yacira imanza abandi bantu. Aho kugira ngo we buri munsi wo uruca abandi intege ubacira imanza, ahubwo wowe ugomba kwiga umuco wo kugirira impuhwe, kumva abantu ukabatega amatwi, ari nacyo kintu usanga abantu benshi babuze. Ugomba kwibuka ko twebwe mu buzima bwacu twese ntabwo turi intungane, ahubwo icyo dukeneye ubuntu bw'Uwiteka. Ibi rero byari ibintu icumi nari nkubwiye cyangwa se imwe mu mico icumi ishobora kuba yadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ibi rero bishobora kuba byatuma twebwe akenshi uzabona rimwe na rimwe iyo tubashe kwibona, uzabona kwibona ari byo bintu iyo tubashe kuba twagira imico ituma ubwacu twibona, rimwe na rimwe ikaba yatuma ubwacu twizera ko twebwe tudakeneye Imana cyangwa se tudakeneye abandi bantu. Ariko Bibiliya itwigisha ko Imana ubwacu niyo ibasha kuba igomba kuba yabasha kugukuraho ibi bintu byose, ikaba ndetse yanaguha guca bugufi kugira ngo utazigira ubasha kuba wakibona kurushaho. Wibuke kimwe mu bintu byakwe Satani mu ijuru ni ubwibone, kwibona ngo ararenze n'udasanzwe. Rero ugomba kumenya ko ubwibone bwawe n'ahandi bwakugeza uretse kwangirika no kurimbuka. Uzabona abantu benshi bibona bakorera ibintu kugira ngo bemeze abantu, kandi kimwe mu bintu bidashoboka muri isi ni ukuzemeza abantu.
Yeshura Yesu yaraje mu isi akora ibitangaza twigisha ubutumwa bwiza n'uyu munsi turacyabuvuga nibyo turanabubwira abantu ariko usanga ari na bamwe badashaka kubyumva nicyo bikubwira ngo ibyo uzakora byose nago bizemeza abantu gusa umwuka wera wo wemeza abantu uko wabumeze kose nibivuze ngo biciriyeho niyo mpamvu uzasanga ari abantu bakizwa mu mpande zose zishoboka hari abakizwa mu buryo bwinshi butandukanye umwuka wera uko yagusanze niyo mpamvu nawe ibyo usengera ibyo ukora byose ugomba gusenga buri munsi usaba umwuka wera kugira ngo akugenderere abane nawe arusheho kuguhishurira anakuyobora mu nzira zikwiriye ugendere mu buryo ndetse buheshe Uwiteka icyubahiro bwemera abantu bose kugira ngo babone urukundo rw'Imana biciye muri wowe bari byo ukora ari byo bikugaragaraho haranira buri munsi gusenga ikintu nakubwira kugira ngo ube ubuzima bukwiriye ngiye kukubwira utuntu tworoshye utuntu icumi ugiye gukurikiza kugira ngo ubuzima bwawe bumere neza haranira buri munsi guhora usenga mu buzima bwawe budasiba ufate igihe cyawe cyose n'umunsi wawe wose uvugane n'Imana kandi wumve ijwi ryayo kuko Imana iravuga icya kabiri tangira wike ijambo ry'Imana rya buri munsi usoma ijambo ry'Imana nubwo aba ari umurongo umwe cyangwa ari mirongo ibiri ariko ijambo ry'Imana niryo rishobora kuba ryatuyobora rikatubera ndetse soruse y'ubwenge rikatubwira rikatubera inkomoko cyangwa se isoko y'ubwenge icya gatatu nawe gira ibikorwa utangira kugira muri community cyangwa se muri rubanda cyangwa se mu bantu bishe kuba byatuma barushaho kwizera kuri abantu bari iruhande rwawe gira ukuntu witwara bishe gutuma n'abandi bantu babasha kwizera Uwiteka era imbuto zikwiriye fasha abandi bantu ubatera imbaraga ubinspire ujye ubashishikariza gukora ibintu byiza ubabwire ibyo bashoboye nunda banenga ugira ukuntu banenga mu buryo bw'ubwenge ndetse utabahutaje utanabakomerekeje icya kane iga kubabarira ndetse wige no kubabarira abandi bantu ndetse nk'uko Imana nayo yakubabariye wibuke ko Imana usabye imbabazi mu by'ukora mu isengesho ryawe rya buri munsi nawe uri kunyumva uyu munsi ujye mu isengesho usaba Imana imbabazi irakubabarira ndakubwiza ukuri icya gatanu ihingemo umuco wo kuba washimira iga gushimira Imana n'ibyo ufite uyu munsi byaguhaye ikintu cya mbere uri muzima uri guhumeka ibindi byose nubwo bya birori shimira Uwiteka ibyo ufite uyu munsi ibyo ufite mu biganza byawe hari ibyo Imana yaguhaye byinshi ndabizubiza byinshi kundusha bishimira Uwiteka kuko hari ababa batabigeze uyu munsi ukaba ubifite ibyo yifuza uyu munsi byifuzwa n'abandi bantu ibyo abantu ubona uyu munsi bafite nawe wifuza nabo bafite ibindi bifuza nawe ubwawe nubwo uri kwifuza ibyabo jya ushimira ibyo ufite ikindi cya gatandatu komeza kwizerera mu Mana no mu bihe byawe bikomeye muri bya bihe wumva ko ibintu bidashoboka komeza kwizera Imana yo irabishobora ndetse amasezerano y'Imana kabone nubwo atinda ntabwo ahera wozahura n'ibibazo byawe menya ko ugomba gukora wizera guhora wizera Imana ko igomba kuzabana nawe kandi kabasha kugukiza ibyo urimo byose icya karindwi baho ubuzima bwawe ukufasha ababikeneye kandi kindi werekana urukundo rw'Imana mu bikorwa byawe ukora icya munani irinda ibigeragezo iwirinda ibyaha umutima wawe ukomeze kurinda ibitekerezo byawe akanwa kawe isohokamo wirinde ubwawe wirinde ibigusha n'ibindi byose byakuganisha mu bigusha ibintu byose bishoboka byadutandukanya cyangwa se bikagutandukanya n'urukundo rw'Imana icya cyenda shakisha kuyoborwa n'Imana mu myanzuro yawe yose ufata bisengere ibintu byose ugiye gukora imyanzuro yose ugiye gufata usaba ubwenge buturutse ku Mana mbere uko ufata umwanzuro ukomeye cyane icya cumi baho ubuzima bwawe ufite urukundo kandi ubera urugero mu bandi bantu ugaragaza urukundo kubera ko buriya ugomba kwerekana ko Yesu akurimo ukabyerekanira mu rukundo rwawe ukunda Imana ukunda abaturanyi bawe ukunda inshuti zawe n'umutima wawe wose kabone nubwo baba bakwanga ugomba kubereka urukundo ntabwo ugomba buri munsi kukunda abo bantu bagukunda gusa n'abo bantu bakwanga kandi kubakunda si ukuvuga ngo ubahereze amahirwe bongere baguhemukire cyangwa se bakugirire nabi kubakunda wabafasha mu gihe bikenewe bo mu gihe batabitekerezaga ariko ntuzigere none ubemera kuguhemukira kubera ko ubakunze niba hari ikintu wize gishashe muri video
ndabizi neza ko igufashije iri bugire n'iki gufasha wayisheringa inshuti zawe nuve hano utarakora like kugira ngo ibyo gire ku bantu benshi unakoresha ya kuri WhatsApp yawe ku nshuti zawe zirusheho kwireba ndizere ko kandi biruze kugira ikintu bigufasha bigafasha n'abandi bose ndabakunda cyane cyane yari wiranze bica uriya mpasha love you so much mani bahumugisha.